Basura se namwe mujye muza kunsura, nta satani ihari. Reka mbe nkuretse, turongera. Ntabirenze, mujye muza kunsura. Umutwe anesheje umutwe, petit frère, kuko tuvukana mu gitsina kimwe, n'unkoreye ibintu. Arashyira araza ariko. Insiramuye rwose ko batajya bemera. Bora G. Umva terero wa musenzi we! Ariko abasaza. Banguka hano wakiginga. Uretse igihe. Buriya mukobwa byaje gukora iki mu nzu? Uzi ko umbera mu nzu? Urabizi ko umbera mu nzu? Ese nimba nyuma mwari satani bana. Ubundi twumvikane, petit frère, reka tubanze Nawe twumvikane. iremere ubuzima mani. Wowe ubundi uzajya uhaga Buri ibisombe gihe bitogosheje, ubundi uze umbwira buri gihe. Wowe teta abana nta Reka satani. kumenyera, reka kumenyera, si uguhaga ibisombe. Reka nkwereke, ni ukuzana indaya tuzi muri karitsiye zaboze zifite ibinywaji, ubundi urya amata. Muganga utambitsemo si wane mani bro, nimba uba uhaza ibisombe bitogosheje. Serious, genda ugirishe bwa bugari bwawe mba mbona busa nk'igitaka, ureke kugumya kunesha mu muhora ateka umutwe kuri njye ngo Utangiye ntete. kumenyera iyi nzu. Uzi ko ari iyanjye? Urabizi ko ari iyanjye? Ese nimba ari iyawe bivuze ko Ejo bundi mama yasanze uryamishije buriya bikobwa ku buriri. Ese hari ibirenze se? Nyine waramfashije. Sinakudefanze, ndavuga ngo wari urimo ubasobanurira. Nyine waramfashije. Ubundi urabasobanurira, mu mutwe wawe harimo iki? Nubwo mbu wanyuma tugira ngo ubone njyewe, bivuze ko bari abakobwa mbanga. Muceceke, ibyo mwavuze nabyumvise. Tumani bara bara musenzi utumye mama amfungura. Ako boro boro rini. Wa musenzi. Usanze mubwira. Mama arimo arakubeshya boro. Ako boro boro imbara mani ubundi wagiye upfusha. Kwa kuntu nyine Deriri arananiye nako. Ako boro ubundi wagiye Deriri upfusha boro. arananiye. Wagiye Akunaniye ate? Reka nkubwire. Ako Buri boro munsi boro heza bro heza. Buri munsi amusangana n'ibikobwa birazwi. Ako boro wa musenzi wa. Birazwi hano muri gahenerezo. Kumana Barabizi, barabizi. Kuvukana n'ibisikara by'ingi babazi ibisombe gusa n'ibifuka by'ingurube. Wa musaza witwa Karabudi yandura. Ako boro ubundi wagiye Karabudi yande bamufatanye. Mani ubundi wagiye. Kirongora ijoro ryose. Bamufata mu gitondo. Zindaga twinyi. Ako Ni ibyo boro ngibyo wa musenzi ujya None rwa rundi rufite inyuma. Ari bora nakomeza. Banza gisigaye Tuza kijya tuza n'abandi. tuza baze. Mama bora nakubeshya ntabwo mube. Na rwa rundi ujya ubona rw'intuze rufite inyuma wagira ngo Abasenzi ndagaswinyi. Ako mani unari nuzanye Ibi ngibi ni byo wajemo, Afite ni byo wajemo. na keza mani na keza ako mani wagiye. Ajya gusohoka mu muryango akabanza agakanda ikibuno. Abasenzi ndagaswinyi. Ako mama ubundi ubwo bora kuvuga ngo bagakatira ibuno si uko nawe wagikunze. Ndumva imico yanjye, ndumva imico yanjye ite. Ako bora. Buri wa mama. Turashize noneho. Byambereye bitara. Muhave. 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 Namubwiye kera. Bora bora ubundi wanditse mani ubundi wanditse. Ukamwica. Ubundi bora Byambereye bitara. Mwicare hasi. Muhave, muhave. Mama ubundi wanyizeye bora. Muhave. Mwicare hasi. Icara. Ako bora ubundi wanditse. Muhave. Ako ubundi mama ubundi bora. Tuzanye nk'abavandimwe. None se tuzumvikana nk'abavandimwe gute bora yirwa neza abantu ngo nyuma? Bora ntabwo ari ni ukumuteza abantu. Ukuntu yajya ahamagara indaya mu buriri bwanjye ngewe. Isubireho nawe. Ako se ubundi Isubireho. arambeshya ntabwo mama muri Mwisubire nimutuze nimutuze. Nagerageje kugorora amazi atararenga inkombe, none yarenze inkombe. Mama rwose Ndagucyura arambangamiye. rero, ndagucyura. Ay, mama ntabwo najya kwiga muri kariya gacokomero kariya kuri Ndagucyura niba shuri ari ibyo ngo ngende nataha watanze. muri kariya gacokomero k'iwacu. Mama rwose aha ngaha ni isiti, ni hafi y'ikigo, nakumva nibyo bimba umusore sibyo bora ubundi umusenzi mama ubundi reka mwegere bora njyewe bora kubeshya njye buri gitondo aragenda akisukamo ibisupari by'ibisosi bitogosheje n'ubugari. Muceceke, mutuze, mutuze, mutuze. Niba byabananiye kumvikana, ndagucyura, ndagucyura. Nimba warampaye murumuna wanjye kumufasha. Yewe, ubundi ubanza asigaye ari none izo ndazi. Oya, nimutuze rwose, Banza nimutuze sigaye. nk'abavandimwe, nimutuze. Ntagutuza mama, njye bora rwose, bora icyakoze nanjye umpe icyumba cyanjye hariya kwa bora. Niba ari ibyo ngibyo, ndagucyura mu cyaro. Mama, ubundi se wampaye icyumba Ndagucyura. wampaye icyumba cyanjye, ubundi ukajya umpahira nk'uko Ushaka ko na mama bora umuhaye. Ushaka ko mama Oya, aguha icyumba mu nzu oya, yanjye? oya. Mbere. Ntabwo ibyo byo byakunda. Aguha icyumba mu nzu yanjye. Ibyo Ntabwo ibyo bitwaye Ujye ucyura byakunda. indaya uko wishakiye. Bitwaye iki se? Abaswera urabibuka? Ntabwo ubibuka? Urabibutse bariya? Bari abahungu barambonye bari kurwana se, bari kumwe na nyina. Ntabwo ubibutse? Ntacyo urimo uribuka buriya? Ibuka neza. Ariko urabizi, go man, man, go man, go man, kandi bicaye batareba. Buriya tubafashe. Nta niyo bavuze. Aha cya gihe twe dutegereje kirageze, ako kantu ahubwo. Aragikunda ndabizi, aragikunda ndabizi. Ubu nazubundi mama, ubundi ibyo atajya mu bwayo, ubundi mama, nuko turanapengura. Nibyo mwari mwaregeza sha, bapingiye nkubwira. Gomani, ibyo ngibyo ngo gomani. Bya gomani. Wari wayivuze kuki utayivuze mbere? Oya mwana, wipingura nawe tuzagenda twica amasaha. Oya, gomani, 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 gomani. Ahubwo reka tugende none, nta bintu birenze tuzabica man. Ahubwo twebwe tugende noneho amasenzi we bazaba Turabemeje, muragahambira. Urukweto rwanjye murundo. Ahubwo sinzandagiye kubatunga ariko byagenda kose. Gabanya gushyuha mu mutwe. Mani, dore gakwande mani, buriya Reka ntawe dukwangishe nzara. gakwande gakwande gakwasi. Ah, bimeze bite bro? Mani. Siko muri kurira, byagenze bite? Reba jama yazanye amashunduma. Ase ni ukugukubita, byagenze bite? Bro, niwereka nkwisabira akantu. Eh, mbwira. Bro, basi ihangane njyewe ngaragariza ahantu Gapyizi yaba ari we na Kabaka nkwereke. Gapyisi na Kabaka? Bro, ndabizi ukuntu indaya byabuze urugero. Wewe twe turemera turagutiza gato, bro, si umutiza gato. Nari nayimye derere, ariko ndayimutiza. Ariko buriya urabona n'amafaranga yo kugura Irimo ibyaha. Ibyo nta kibazo. Reka mbereke ahantu bari, ndahazi. Ahubwo bigenze gute kugira ngo Weho dore ukuntu ugiye kubigenza: ugiye kutubwira ahantu bari, nurangiza ugende. Twebwe icyo ukora ni uko batwicariza. Bakicara hasi. Ibyo byonyine ni ibyo tugusabye byonyine, ubundi geto ikaba iyawe iki cyumweru cyose. Cyumweru Bro, cyose? wambabaye ukageramo, wambabaye. Wacyuriramo abasazi, wazana icyo ushaka cyose. Ariko bateresha abo mwana abasazi, bateresha. Bro, mbabarira. Ahubwo twagenda, babonye ari haruguru, twagiye. Wegenda ubicaze, twe turatuba tubareba amazi. Ubwo nyine mwe muraza. Kwaje. Ah, birenze mwana. Ikocinga, ikocinga wowe. Nica umusenzi udagato. Wereka nkwereka, ahubwo tujye ahantu tuba tumwitegereje neza twakarenga mwa. Ah, Gapyisi! Bimeze bite bro? Makuru yanyu? Ariko mureke noneho mbereke Agashya nzoyi, agashya kayo. Njyewe mpora udushya, mpora udushya. Reka mbereke. Oya, nimwicare. Oya, nimwicare murebe. Ako gashya, ako gashya, agashya ni akahe gakwandiko ko nawe uba Bahe na utuye? serivisi. Ngaho nimwicare mbereke. Mwicare mbereke. Nawe ugira udushya rwose. Mwicare mbereke. Mbe mbatera na sito. Utuntu tw'udushya, ubundi wowe turakwemera ku tuntu tw'udushya. Njyewe nabagurira n'akantu. Ii, ariko nta biri. Urabona se? Reka rero Twicare, reka twicare twumve gatwumvera icyo ashaka. Uyu muhungu rwose njye ahorana Uyu udushya. muhungu ahorana udushya tutajya dushira. Ubundi baravuga ngo iyo umuntu agiye kuvuga ijambo, araza akanyira abantu bari aho bose bakamwubaha, bakavuga muntege amatwi, ngiye kubabwira akantu keza. Ariko nyine mwe murishe, ubundi njye wantije nanjye nkabanza nkifata. Ariko nyine mwarabyo. Reka noneho mbereke tugiye kwigira gutya twibone. Birajyamo. Ariko mwana rero wari wabuze none. Ubundi nawe wabonye abaminiga. Ngiye kubapangira akantu. Byari mu bibazo mwana. Mwagiye kugira n'impuhwe. Mwese mwadukubise mu kanya Basi reka tubikore mani. Basi dupingure. Basi Dupingura namwe iki? Dupingura namwe iki? Mwabe acha dupingura. Twigendere ahubwo twitukane ahubwo twigendere. Murabibonye mani. Muri abantu b'imbwa mani nuko mwabuze imirizo. Turamaze. Mani muko mwabuze imirizo ubundi muri imbwa. Ubonye ibintu mani nka biriya. Icyaga kwana kibaduteje. Kareka kwani. Akiriya mbwa yaje tubwira ngo ifite agashya, akahe gashya? Ubundi ifite akahe gashya? Nibajije agashya. Mwana agashya buriya. Ni wowe. Reka mbere. Mani. None se hari ikintu Umuswera w'injyana y'imbwa. Mwana nyine nyine. Inyana Nyine y'imbwa nyine nyine. Inyana y'imbwa. Umva se mani. Twumvikane. Ni inyana y'imbwa. Twumvikane. Ave. Umuswera mani. Niwe mani byose ubiteye. Tumurangize. Jama mani ararangiye mani. Ararangiye tu. Jama ararangiye. Mani siko bya bintu biri seriye. Bya bintu biri seriye wa. Cyo kwa ni mumuhoye. Umuntu w'abandi mwishe. Bino bintu bitadukunda. Uyu nguyu niwe watumye mudukumva. Byose byatutiza gato yanjye akisambaniramo tumuzire tumujyane kwa muganga. Nitumujyane kwa muganga. Ibyo birahagije. None se kureba mani bamunegekaje yapfuye. Oya mwana, uyu nguyu niwe watumye mudukubita. Niwe wadu. Ahubwo mwebwe mureke twumvikane. Tugiye gufatanya tumutware tugende tumutsembe hahandi haruguru ya cya kizu cyo kwa Sultani. Muferege. None se simwe mumwishe turi fata ukuboko tujyane n'ubu. Ariko twizere ko mutari buduteze abayobozi. Nyine mwebwe mufate Turabyemeranyije. Cya mufate mwa. Uzamukurikira. Atazagira umuboko. Fata kuno. No, nami papa. Wagira amaze imyaka 3 atanya. Wagira ngo yabyimbyemo amabyi.